Action Driving and Language School ikomeje kubafasha kwiga indimi z'ubwoko bwose nk'icyongereza, igifaransa, igishinwa ndetse n'izindi. Biroroshye, permis na provisoire ni mu gihe gito cyane. Muradusanga mu mujyi rwagati mu nyubako ya Shike muri flow ya mbere mu muryango 45C cyangwa kuri blanche zacu nkaremera Giporoso munsi ya feruje ahazwi nka Sari Motor cyangwa se imusanze mu mujyi rwagati ahazwi nko kuri Merano. Duhamagare kuri 07 7 4 6 8. Bro, wewe sitangazo ryumvishe he? Sha, narebonye ko mboga nkoranyambaga tu. Cyakoze reka nizere ko angaya Impano yacu giye kuzamukira. Abantu bose barakoze gutekereza ku mano yacu. Sha, nkubwije ukuri, iki gihugu mumubona kigenda gitera imbere. Kubona hasigaye hari abantu bifata bagatanga amahirwe nk'aya. Ibi bigaragaza neza ko abana bacu bafite ejo hazaza heza. Aya mahirwe ni tuyakoresha neza. Abana bacu bazabaho neza. Ariko se aya mahirwe urabona wayakoresha nabi, nge ngomba kuyabyaza umusaruro. Ngonje nasigara biswa mbere yuko nzahangana abanje kwitoza bihagije. Aracuwambaye. Cyakoze ntago biri bworohe. Harya muri twe baratoramo bangahe? Nta mubaro hari bavuze. Ngo niyo twese twatsinda badakontra muri filime imwe ihenze. Apo? Ndumva umuntu yitonza ahubwo ku kantu yagatsindira we. Biroroshye kabisa njye uko nabyumvise. Akusubwo kujya imbere y'abajyaji ugakina akakino kagufi byerekana Impano yawe mu gukina filime, hari uwo byananira? Bitamunanira se. Ariko ugira ngo ukina filime n'Impano ya buri wese, wapi buri wese aba yiyumvamo ariko siko aba yifite. Njye mbona nta muntu wananirwa gukina filime, keretse ari ugukina urira. Nabwo wabanza ugakata ibitunguru tayari. Se negahita iboneka. None se ushatse kumbwira ko nta rubutsindwe hano? Nta marushanwa ngo batsindwa. Niyo habura abatsindwa ntago habura amabarengano. Njye nta uri bundenganye ngo byeme. Turi muri leta igendera ku mategeko, ngomba kumurega. Urarega umuntu waje mu rushanwa rye? Barakubwira ugende ukore irya bushyira amategeko ushaka. Nge nananishyiraho kugira umuntu andenganye ndeba. Kuko kuba umuntu irushanwa ari irye ntibivuze kurenganya abaryitabiriye. Oye nkikubona nta mana nigeze nkubona mushatse wakitaye. Bakegera imbere. Bite byanyu ni byiza. Amakuru ni meza. Uko muhagaze muri groupe? None kumwe basubiriza nk'ari ubayoboye. Mwebwe nta minwa mufite. Turayifite. Ko mutayikoresha cyangwa umuzi k'amashanga ataratangira. Uyu nguyu ubu kubera kunsubiza mwese mwigize amabubu. Misemo wa pasi. Ariko mise nyimwaka. Iyo utsinze wishimira mu rugo kwishimira no gutera ishyari bagenzi bawe. Ariko se. Iki se we baraguha pasi ukenda kumena sima. Umunsi filime wakinnyemo yasohotse urumva utazamena sima ukajya no mu nda y'isi. Najye menye ko mugenza amarangamutima yanyu. Mwihangane. Sasa rero mwese muzi cyabazanye hano. Turakizi kabisa. Ubwo mukizi ni sawa. Sindi ubasubiremo ko twaje gushaka abakinnyi bashoboye gukina filime, ibyo murabizi. Sindi ubasubiremo ko kandi abatsinda mbese abo dusanga bashoboye gukina filime. Turabaha kontra y'umwaka ndetse tukabishyira minerva ari umwaka wose. Biga indimi n'amategeko y'umuhanda bizabafasha mu kubona perimi vuba muri Action Driving and Language School nk'ishuri rya mbere ibyigisha neza. Ibyo murabizi. Turabizi kabisa. Kandi sindi ubusubiremo ko utsinda ahabwa ikarita y'ubururu, utsindwa agahabwa ikarita y'umutuku. Ibyo murabizi. Turabizi kabisa. Ibindi mutari muzi nuko buri wese afite amahirwe amwe. Nubyica nta gusubiramo. Mbere yo kwerekana impano yawe rero, banza witonde kuko ntabwo uri muri televiziyo ngo nubyica turasubiza inyuma. Turaza kwitonda kabisa. Ngira ngo mwese mbere yuko dutangira turumvikana kandi ntawe ufite ikibazo. Ngewe ndagifite. Jya kubaza gupfa. Aha turi mu irushanwa ntabwo turi mu isuzu. Hanyuma ntabwo ndaba ndi njyenyine, ndaba ndi kumwe na mugenzi wanjye wundi. Tegeko n'amabwiriza ni bamaze kuyamenya? Bayamenye bose ndakeka twatangira. Ah, none se ko tutamenya amazina yanyu banyakubaho? Wowe uje ukamenya nimba uratambuka mbere yuko umenya amazina yacu sha? Nta kibazo. Buriya nibagenda akajya ntazi umwe mwera? Ubundi niko biragenda.
Uwambere naze. Amazina yawe? Nitwa Mugisha Kamoso. Gatwerke byazo teguriye. Eh murakoze. Fite impano yo gukina filime kandi se warahaga umuntu. Urabizi ko abantu twahamagara natara bafite impano yo kuragira. Ariyo gukina filime gusa. Ubisubiramo rero. Nta kibazo. Ngiye kubereka rero ndamutse nkimye ndimbohe shaka gutoroka. Sawa nta kibazo. Tuvuge banyamitse nk'amapingu. Banjanye nko kumfunga. Nagenda mbacunga cunga nkunama rimwe ngacunga umupolisi uri imbere n'inyuma mpita mbacanga mwinshi. Izo ni iki se? Sorry. Amapingu ari wambaye se wayambuye ryari? Cyangwa yarakoze muri filime? Muri filime ntabwo twerekana uburyo nayakuyemo. Babyerekana he? Muri behind the scene? Tubi mumu. Kundi. Ntabwo wabyerekana. Ni wowe editor se? Erega ngaragiye abapolisi bacanga minsi we. Twagira ngo nanimetero ucanga ishimo abanyeshuri. Natwe tugucanze mu mutoko. Undi? Wajya kutwereka iki noneho? Ngewe nje kubereka impano mfite yo gukina filime. Ariko ntabwo wababwiye. Twababwiye ko tubizi neza ko twamagaye abanyeimana ba filime. Usubiremo rero ni ukutwereka kuri kutwitsa amategeko twishyiriyeho. Nari ngiye kubabwira character ngiye gukinamo. Ni iyihe character? Ngewe njya mbasha gukina ndi umuyobozi cyane cyane gitifu. Pikine vuba vuba utegereje iki se? Sawa. Mwa baturage mwe rero, nje mbabwije ukuri ko ni mu ntore. Omutuku, uri gitifu utaranatorwa. None se naba gitifu nariye mama. Nshakubereka nyine urugendo rwanjye rwose kugeza mbaye gitifu. Sawa. Ndabizeza ko nimunora nazabatenguha. Nzabubakira amaterase, bubakira amazu, ndetse na rugo na rumwe ruzabura amashanyaraze nk'uko intego y'igihugu imeze. Hano noneho bamaze kunora. Ibyo ukora byose usigaje umunota umwe. Hano ngiye kubereka ukuntu noneho najya nakira ibibazo by'abaturage. Twereke turebe. Iki kirega ariko turakize. Wabaza sekretari wanjye umuti twakiboneye. Agahita abaza sekretari. Umuti urahari tuzakumenyesha icyumweru gitaha. Nuko najya nakira ibibazo nka gitifu. Ndabona wabyakira neza nk'uko ugiye kwakira uyu mutuku. Watubwiye ko ukina uri gitifu sekretari aje mate. Njyewe nakina imirimo ibiri. N'impyisi byarayinaniye wowe suri iki? Keretse niba uri intare. Nayo nayibu. Wahita ujya gukirana na ngenzi zawe muri parike rero. Iwanyu sha! Undi! Ubu se ko mbona bitari buvemo. Mu mamahirwe ni ukuri. Kuba wageze aha ni amahirwe arutayo. Ahubwo uyakoreshe neza. Witwa nde uturutse he? Nitwa Elize Nturutse Nyamirambo. Mana yo gukina wiye ufite yitwereke vuba rero. Ntabwo ariyo nje kwerekana ariko. Uje kwerekana iyihe? Ni iyo kwiba. Hapasu we have this. Ariko byiyubashye byo. Ayindi. Ngaho yerekane vuba tugume utwawe wikomereze. Ok ngiye kubereka ndi gukina ndi umujura. Ukuntu nakwiba telefone. Muse nk'abaniza foni. Nimwitureba ariko. Tuvuge ni umuntu uyifite muturutse inyuma nshaka kuyimwiba. Naza gake gake mucunga ngatanye mucapuza nyiruka. Ubi nayo ngo ni impano. Kandi kuretse nakatagize. Umutu kuwagi hanyu. Oh my god. Gagara kuseni boruti we. Nyuma yo kuguha umutu kuno tinda nani tike tugu.
It was at this moment he knew. Ariko uyu musore yakoze cyane ku buryo yagiye akanihisha. Reka tumuhe ubururu. Gagaruka. You think they're wise? You are a mumu man. Undi witwa Tonarite uturutse se hano ikibungo nkaba ngiye kubereka ko mfite impano yo kuba nahindura umuntu karoti muri filime. Tuvuge ko rimwe ngiye guhindura karoti wagwaye pasi tutaratugira karoti nshire mu bikorwa impano yawe nkuko inyamirambo yabigenje iyi kontrole y'umwaka wose ya filime na nimero zo kuri action bazakwigisha indimi n'amategeko y'umuhanda umwaka wose karoti uzayihinduraho muzakinana.